Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati kubuza ibigusha abantu mu byaha ntibishoboka ariko hago umuntu biturukaho ikiruta kuri we nuko bamuhambira urusyo ku ijosi bakamuroha mu nyanja ataragira uwagusha muri aba batoya murabyitondere muvandimwe wawe nagucumuraho wimuhane ukomeje maze niyicuza umubabarire ndetse nagucumuraho karindwi ku munsi akagitwaraho karindwi avuga ati ndabyicujije uzamubabarire nuko intumwa zibwira Yesu ziti twongerere ukwemera nyagasani arabasubiza ati yaba mwari mufite ukwemera kungana n'impeke y'ururo mwabwiye iki giti cyaboberi mutiranduka ujye kwitera mu nyanja kikabumvira iyo ni ivanjiri ntagatifu uyu mugoroba kimwe mu bibazo twakwibaza kandi aya masomo matagatifu akabiha ibisubizo yaba isomo rya mbere ndetse n'ivanjiri ni ukwibaza tuti niki Yesu antonganyiriza cyane muri iki gihe muri iyi minsi muri iyi myaka niki Yesu antonganyiriza cyane kuruta ibindi mu by'ukuri impamvu y'iryo jambo gutonganya kandi ryanagarutse mu ivanjiri ya none kugira ngo umuvandimwe waguye mu cyaha umuvandimwe uri mu mafuti twihutire kumutonganya ndetse Yesu akongera ngo cyane kwimutonganyiriza cyane Imana natwe mu by'ukuri ihora ishaka kudukebura kugira ngo dusubire mu nzira nziza cyane cyane igihe nyine twatekereje tugasanga twararongotanye twagiye kure y'Imana twagiye kure y'abavandimwe twagiye kure y'ibyanditswe bitagatifu y'amabwiriza y'Imana y'amategeko y'Imana twagiye kure y'urukundo rw'Imana nimuwe zayo nyagasani Yesu Kristu akaba uyu mugoroba yakongera kukuha ingero yakongera kuduha ingero aturebere wenda nko mu kugusha abandi urebere mu kubura ukwemera urebere mu bugwari urebere mu kunangira umutima kandi ibyo ngibyo nyagasani adutonganyiriza akaba atameze nk'abandi kuko we ntabwo
ashaka ko tumererwa nabi kuko nta muntu unezezwa no gutonganywa nta muntu wishimira rwose gutonganywa cyane cyane iyo bigizwe mu ruhame ariko Kristo we abigira yifuza ko twishimira guhinduka abigira mu byukuri ashaka ko tunezerwa buri gihe nuko Imana imeze maze imbabazi zayo imbabazi dusaba imbabazi ndetse twakira zigate zikingura umuryango w'umutima w'Imana zigakingura cyane rwose ntabwo ari akadirishya gatoya ahubwo zigakingura umutima w'Imana zigakingura umuryango w'umutima w'Imana tukinjiramo twemye kandi tukakira urwo rukundo rwayo kuko buri gihe iyo ntonganya ibijyanye no kugira ngo tumererwe neza nubwo umuntu yabanza kubabazwa n'amagambo akomeye n'amagambo akakaye Yezu Kristu yakoresha cyangwa ijambo ibyanditswe bitagatifu byakoresha cyangwa se abahanuzi b'Imana bakoresha ni byiza guhita tureba hirya izo ntonganya z'iyo ntumwa y'Imana hirya y'intonganya z'abahanuzi b'Imana hirya y'intonganya ziri mu ijambo ry'Imana ugahita wishimira ikiza ikirakurikira uko kumva utamerewe neza muri ako kanya kuko ukureka icyaha nibyo biba byabanje kubabaza cyangwa se umuntu akaba azi ko agiye kuva muri komfo aho yishyize habi kuko shitani iyo iberekereje kugira ngo noneho itume ubuzima bw'umuntu buba umwaku ako kanya ucyumva iryo jambo rya nyagasani ako kanya cyumva iryo jambo rimeze nk'intonganya riri muri bibiliya riri mu byanditswe bitagatifu riri mu kanwa k'abantu z'Imana riri muri Yezu Kristu ubwe ugahita utekereza hirya ibyishimo n'umunezero Imana igushakira Kristu Yezu akuzwe ese ni iki Yezu antonganyiriza cyane gusumba ibindi muri iyi minsi muri iki gihe muri iyi myaka bavandimwe twabizirikanye koko izi ngingo zose ziri muri ivanjiri uko ari eshatu yaba ukwirinda kuba ikigusha ku bakiri batoya ku bagitaguza ku banyantege nke kuri ba bandi baba bacyoroshye mu kwemera yaba se ukugira imbabazi nta mibare myinshi umuntu ashyizemo ngo uyu nguyu amaze kunkosereza bingana gutya sinshobora kongera kumubabarira dore tuzi ko ingo zacu tubaho no mu kazi n'ahandi hose tugera yaba se nuko kwemera gushyigura imisozi kugashyigura n'ibyo biti by'aboberi izo ngingo zose uko ari eshatu nyagasani arazegeranya kugira ngo twumve ubuntu bw'Imana kugira ngo twumve ubuntu nyagasani ashaka kutugirira koko Imana ishaka ko tumererwa neza Imana ishaka ko tugira umunezero Imana ishaka ko twishima kandi tukishimira muri yo tukishimira mu rukundo rwayo koko Imana yabizi ko tutabishoboye ntabwo yakwirushya ibidusubiriramo impamvu iryo jambo ry'Imana ryongera rikagaruka kwari twari twararyumvise n'ikindi gihe impamvu Yezu Kristu yongeraga gutuma abo bahanuzi impamvu ababyeyi bongera bakavuga impamvu izo nshuti zongera zikavuga impamvu abo muri kumwe mu matsinda y'abasenga bongera bakakubwira kugira ngo ugaruke mu nzira nziza nubwo we wahamangira umutima impamvu nyagasani akomeza kugutumaho gutyo impamvu we ubwe yongera kukwibwirira nonaha nuko azi ko bishoboka nuko yizeye ko wahinduka bigakunda iyaba azi ko bitakunda ntabwo yakwirwa atigishye ushobora guhinduka wifitemo ubwo bushobozi bwo kugaruka mu nzira nziza Yezu arabyizeye Yezu arakwizeye nawe garagaza uwo mutima ugaruka mu nzira nziza kandi ngo wisubiyeho nahabwe imbabazi ngibyo ibyo nyagasani ashaka gushyira muri kiliziya yacu gushyira mu mutima wawe kugira ngo wumve ko buri gihe igihe cyose umugarukiye ikigutegereje ni bya byishimo birumvikana nk'uko navuga ngo uhite utekereza hirya
hirya yuko kubabazwa no kuva muri ubwo gususuruke niba ariko navuga bw'icyaha cyangwa se bw'ingeso mbi cyangwa se bw'imigenzo idahwitse cyangwa se by'ibyo wabwiwe by'ibyo wipakiyemo ijambo ry'Imana ryavuga ko afite yego ndabyumva ariko ubu nava nyagasani Yezu Kristu hirya ugahita utekereza ibyishimo n'umuneze ugira cyangwa se uzagira igihe wagarutse mu nzira nziza ngo wisubiyeho ahabwa imbabazi kandi n'ibyaha bye bya bitukura nk'indubaruba kwishimira rero kwakirana twese hagati yacu nk'abanyabyaha kwakirana nk'abanyabyaha twese ibyo ngibyo kubyishimira bituma nta bwoba na busa dushobora kugira intumwa zumvise ibintu Yezu Kristu avuze byaziteye ubwoba rwose byumvise bitoroshye zumvise bitoroshye ziramubwira ziti niba ari uko biteye twongerera ukwemera niba ari uko biteye kuko birakomeye ibintu uvuze ari ukugusha abato ari ndetse n'ubwo kwemera udusaba no kubabarira inshuro nyinshi nyagasani niba biteye gutyo none ongera kuko twebwe ibyacu Yezu Kristu atababwira ati rekata nta nubwo ari ukongera gusa ahubwo nimugire nibura gatoya kangana n'impeke y'ururo murebe uburyo ukwemera kurakora ibitangaza kandi ni koko bakristu bavandimwe ukwemera kwagiye gukora ibintu bikomeye ibintu biremereye ukwemera kwazamuye kiliziya nk'iyingiyi hirya no hino ku isi iyi kiliziya yubatswe kubera ukwemera kwanyu ingoro y'imana yubatswe kubera ukwemera kwanyu mwahagurutse muza mu misa cyangwa se n'abadukurikiye ku bundi buryo mwaje mugira muti duhagurukijwe n'ukwemera kandi ubwo kwemera koko kugera naho kutubaka gusa ahubwo kukanasenya ibibi ugasenya ikibi ibikorwa by'abagiranabi byagiye bihananuka ku isi abagiranabi bari barubatse uko bazayobora isi ku buryo butandukanye isengesho ry'ukwemera ryagiye rihirika muribuka rwa rukuta rwa hariya mu gihugu cy'Ubudage uko Papa Yohani Paul II yabivugaga mutagatifu Papa Yohani Paul II ati nimusenge muvuge rozari mugira hanyuma kandi abagomba kugira icyo bakora bagikore maze birangira izo nkuta zigenda zigwa ibikorwa by'abagira nabi bigenda bigwa mu mateka y'isi mu mateka ya kiliziya nuko byagiye bigenda ukwemera kwagiye gukora ibintu bikomeye biremereye rwose nawe ushobora kuba umuhamya w'uko ukwemera kwakoze ibiremereye cyane ndetse uko kwemera kwagiye kurangiza ibitari byitezweho kurangira bikava mu nzira rwose ugatambuka wemye nk'uko umuryango wa Isiraheli ngo utambuka mu ngeri y'inyanja kandi amazi inkike yakoze inkike ugatambuka uvuga uti nuko uhoraho utugenjereje abayisiraheli bose bagatera indirimbo bati uhoraho uri igitangaza uhoraho uratangaje ubwo kwemera rero koko iyaba ngo twagiraga no kungana n'impeke y'ururo kwakora ibirenze twakora ibikomeye ubwo kwemera tugusabe muri kiliziya yacu tugusabe mu mitima yacu maze tubone uko imana idukoresha ibitangaza imana ni imana koko icyo kizere tuyifitiye uwo kwemera tuyifitiye urwo rukundo tuyifitiye nibikomeze bishigure umuryango w'abemera bikomeze bishigure kiliziya maze ihore imurikira isi ihore imurikira muhore mumurikira aho muri hose kandi koko mudafite icyizere mu mana nta kintu cyashoboka icyizere n'amizero biyobora ibintu byose udafite icyizere ubanza rwose gutambuka byakugora watera kabiri utarashinga amazuru nyagasani Yezu Kristu kuri uyu mugoroba yongeye kukubaza ngo ese uri kumva ngutonganyiriza iki cyane cyane niki Yezu agutonganyiriza cyane muri iyi minsi wasanga ari uko kugira ukwemera guke wasanga ari uko kugusha abandi cyangwa se kubatsitaza kubabera ikigusha wasanga ari ukunangira umutima wasanga ari bwa bugwari wasanga ari n'ibindi byinshi mushobora gushyira kuri iyo lisiti maze ukabishyira imbere y'iyo altari ntagatifu ukabishyira imbere ya nyagasani Yezu Kristu
ku birenge bye wifuza gukomeza kumurangamira urekuriye muri we bwa buzima bwawe n'ubwigenge bwawe. Ni byiza ko tutihenda ubwenge nk'uko abarundi babigenza, kutihenda, kutibeshya, maze nubwo twaba dushaririwe muri ako kanya tugahita turyoherwa na nyuma yaho yuko gusharirirwa. Amizero n'ibyishimo biri inyuma yuko gusharirirwa muri ako kanya, igihe ijambo rya Nyagasani wumva riri kugukura aho wari umenyereye, uhite unezezwa n'ibikurikira, kandi bikurikira n'ibyishimo n'umunezero. Nyagasani Yezu nabane namwe.